Mumuji wa Goma ibintu byakomeye rwose, abaturage batangiye kwigurira intwaro M23 ikwiye kuhagera rwose igatabara. Reka twongere tubasuze inshuti bavandimwe mwese mujema kuba natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana akomeza abane namwe muri gahunda murimo zitandukanye. Niba bananiwe kuturindira umutekano, twatangiye kwigurira imbunda turiringira umutekano byanze bikunze. Ni mujye avandi banyekongo bo batangiye bati tuzata ku kibi n'ikiza, twese turi abanyekongo ubutaka bw'igihugu cyacu tugomba kubaho turambiwe ubuhunzi. Aya ni amakuru akomeye yagezweho mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri, turi ku itariki ya gatanu Werurwe 2024. Nkuko bisanzwe ku murongo wa telefoni turi kumwe n'imboni yacu Bwana Karemba Aimable, agiye kutubwira ibiri kubera mu mujyi wa Goma, aho kugeza ubu benshi bavuga ko mujye mu Ventura akomeza kureberera ibiri kubera muri uyu mujyi ntitabare, bishobora kuba bibi cyane bitewe n'ibikorwa bitandukanye abaturage batangiye gukora byo kwirwanaho. Ibi byose kandi bikaba biri kuba mu gihe umuryango wunze ubumwe wa Afurika cyangwa se Africa Union watangiye gutegura umugambi wo gutera inkunga SADC. SADC ni mu gihe nayo iri gushinjwa n'abaturage ko iri kugira uruhare rukomeye mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi bikomeje kwibasira abaturage. Tudatinze reka twakira imboni yacu itubwire uko bimeze. Bwana Karemba Aimable, wongeye waramutse neza? Yego, mwaramutseho neza Bwana Munyamakuru. Yego, tugeze ku isaha ya saa tatu, isaha igezweho i Kigali mu Rwanda, isaha igezweho mu mujyi wa Goma, mu mujyi wa Bukavu ndetse no mu bindi bice bitandukanye bya teritwari ya Rucuru ndetse na Masisi, isaha igezweho muri teritwari ya Karehe ndetse no mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru mu bice bitandukanye. Tudatinze turagira ngo tubwire uko bimeze, duheri Goma aho maze kumbwira uti ibintu bizakaza abaturage bari Karungu nyuma y'uko FARDC inaniwe kubarindira umutekano ikabateza abazarendo. Bimeze bite? Mu by'ukuri ikintu nakubwiza ukuri Bwana Munyamakuru, rwose dusangiye ubuzima, nakubwira neza yuko rwose ntabwo ibintu byoroshye muri uyu mujyi wa Goma. Abaturage bari gusa naho bari gukora ikintu gisa naho ari ugushaka kwishakira inzira yo kwirwanaho mu buryo bweruye. Ibi nabikubwira bishingiye mu bikorwa byabyutse bigaragara kuri uyu munsi, aho abaturage benshi bafite intwaro zimwe zinaremereye, bamwe muri bo rwose bafite intwaro navugamo amazina, kubona umuntu w'umuturage afite intwaro nka Kalachnikov mu nzu ye ntabwo ari ibintu byoroshye. Abandi kandi bari kuvuga neza ko ikiri gutuma bakomeza kugura izi ntwaro ari ukugira ngo birwaneho, bitewe n'uko ingabo za FARDC zakomeje kugenda zigaragara neza yuko zidafite ubushobozi bwo kubarwanirira. Igisigaye nabo ngo ni ukwishakamo ubushobozi bukomeye, ariko ibingibi barabishingiraho bavuga yuko bo ubwabo batabishobora, ahubwo M23 nayo yagakwiye gusesekara muri uyu mujyi ikaza, hanyuma nabo bagafatanya nabo kurwanya abagizi ba nabi, harimo imitwe yitwaje intwaro ikubiye mu cyitwa Wazalendo ikomeje kuzengeza abaturage ibasahura, ibica umusubirizo. Nicyo kiri gutuma rero abaturage bakomeje kwishakira inzira yo kwirwanaho, harimo no kugura intwaro n'imbunda ndetse n'ibindi bikoresho byo kwirwanaho, kugira ngo barebe yuko bahashya umwanzi ariyo mitwe yitwaje intwaro ikomeje kubateza akaduruvayi. Yego, dusubira inyuma gato tumenye ibiri kubaho, ngo turagira ngo tubwire uko byatangiye. Ubundi byatangiye gute Bwana Karemba Aimable, kugira ngo abaturage bahitemo gutangira kwigurira intwaro? Numara kutubwira uko byatangiye, utubwire n'uburyo ziri gukoreshwa ndetse utubwire n'icyo biri guhungabanya muri uwo mujyi wa Goma. Ikintu nakubwira rero Bwana Munyamakuru, ikintu nakubwira abaturage bafite ikintu gisa n'uburakari bukabije, uburakari bukabije baterwa n'imitwe yitwaje intwaro.
imitwe itwaje intwaro ikomeje kugenda igaragara neza yuko ikibuga kimeze neza rwose kukidagaduraho byoroshye kandi kukidagaduraho bari kureba abaturage uyu mwidagaduro iwazarendo ifite harimo FDLR izi za rudurunana ndetse n'indi mitwe itandukanye ihungabana biri kubateza bitewe n'uko barabatera mu mazu barabakorera ibikorwa bitandukanye kubasambanyiriza abana b'abakobwa ibi bikorwa ababyeyi b'iki gihugu abagabo abagore bahagurukiye kwishakira inzira yo kwirwanaho mu buryo bweruye ni ukuvuga ngo rwose nago ibi bintu bashobora kubyihanganira na gatoya niyo mpamvu rero kubona ibi bikorwa Wazalendo iri gukorera bano baturage ndetse ishyigikiwe na FRDC n'abanyepolitike b'iki gihugu abaturage barakaye ku buryo bukabije sinzi ukuntu nabikubwira kereka nje kukohereza n'amafoto amwe muri yo mfite hano ukaza kureba ukuntu rwose abaturage basa naho nabo bagiye kwambara urugamba barwanya ingabo z'igihugu cyabo ibintu biteye isoni rwose muri iki gihugu cyacu cya Congo. Urabona mu minsi iri imbere ibikorwa n'ibikomeza araza gucura iki bwana Karemba Aimable ukurikije wenda imbaraga ubona bizatangiye gukorwamo. Ikintu nakubwira ibi bikorwa ntibiramuka bikomeje kongera umuvuduko ukabije birabyara ikintu gisa naho ari intambara igiye kuza mu byiciro bitandukanye harimo icyiciro cya SADC yaje mu gihugu ivugangije gufasha FRDC kurwanya umutwe mu 2023 barayikubita inshuro buri munsi ibyo nibyo tureba n'amaso yacu namwe murabyiyumvira murabyibonera harimo Monisco yaje mu gihugu ivugangije gufasha igihugu cya Congo kukigaruramo umutekano turabibona yuko ikishingiyeho atari ukugarura umutekano ahubwo ikiri kureba muri iki gihe ari ukwishakira uburyo nayo yabona inyungu zayo ku giti cyayo kuko ibaye igamije kugarura umutekano muri iki gihugu yakabaye kubireba impande ebyiri zihanganye ikareba uburyo yazihuza bishingiye mu nshingano Monisco ifite ko atari ukubogamira ku ruhande rumwe yego kuvuga ngo impande nyinshi hari abo bacancuro hari Burundi bwaje hari abaturage nabo ubwo bagiye ku ruhande rwabo M23 iranga iby'iki gihugu nakubwiza ukuri yuko bikomeje kugenda biba kavuyo na kavuyo gakomeye kandi gakomeza kuganisha kuguhungabanya uburenganzira bw'ikiremwa muntu ndetse n'impfu za hato na hato muri iki gihugu ubuzima burahenze muri iki gihugu ubuzima buragoye mu byiza ukuri n'ibi bikorwa bikomeje kugaragara yego bwana Karemba Aimable reka dukomeze amakuru yo ku rwego rwa Afurika Yunze Ubumwe biri gutangazwa ko uyu muryango wa Afurika Yunze Ubumwe wabugiye gutera inkunga ibi bikorwa bya SAMIDRC cyangwa se ingabo za SADC zoherejwe muri operasiyo mu rasirazuba bwa Congo ese mu by'ukuri na hacu iki mu gihe izi ingabo zaterwa inkunga ziri gukorana na FDLR Wazalendo ikomeje imitwe ikomeje guhohotera abaturage ubona byagenda gute ikintu nakubwira niba African Union niba bafashe umwanzuro wo gufasha igihugu cya Congo cyangwa gufasha ingabo za DRC yego baravuga ko bazafasha SAMIDRC ni ingabo nyine ziri muri operasiyo yo kurwanya M23 ubona bizagenda bite ndashingira ko byari byaratangajwe na M23 mbere aho bavugaga bati SADC niza kuturwanya intambara izahindura isura ibi intambara yo kurwanira kubaho mu by'ukuri bibyo bimeze bite hacura iki mu gihe ubufasha bwa Union Afrique bwatangiye gutangwa ikintu nakubwiza ukuri muri ino minsi bavuga SAMIDRC umunyekongo agahita yumva FRDC
Nukuvuga ngo niba ubu bufasha bugiye kuza bubafasha guhangana n'umutwa M23 abantu bagakwiye kwicara bakareba ibibazo bikomeje kugenda byiganza muri Afurika, nukuvuga ngo ibibazo bigenda bigaruka muri Afurika umunsi ku munsi bizagenda bizana ingaruka nyinshi uretse no kuri Congo n'abaturanyi b'iki gihugu ndetse n'abakure, bizabagiraho ingaruka. Ni ukuvuga ngo kugira ngo bashakishe igisubizo cyo guhuza impande ebyiri ziri guhangana, ahubwo bo bari gushaka ukuntu bashyigikira uruhande rumwe ari rwo rushyigikiye ingabo za FRDC cyangwa ruri gufasha ingabo za FRDC, kandi biri kugaragara yuko ingabo za FRDC nazo ubwazo mu mitegurire yazo ndetse no mu ntego zifite atari ugushakisha igisubizo mu mucyo, bitewe n'uko ibibazo bikomeje kugenda bigaragara. Ni ukuvuga ngo igihe ubufasha bugarutse buje gufasha iki gihugu cya Congo cya gufasha SAMIDRC, njyewe iyo uravuga SAMIDRC ngahita numva igihugu cya Congo cyangwa se ingabo za FARDC, kuko n'ubundi muri ino minsi biragaragara yuko ubufatanye bukabije buri kugaragara kandi buri kugenda buzana ingaruka mbi aho kugira ngo buzane amahoro muri iki gihugu cya Congo. Yego, muri iki gitondo mpaye amashusho urambwira uti ku muhanda Sake Goma ahitwa Mugunga kuri ngo abaturage bafunze umuhanda, ni nyuma yuko ku mugoroba w'ejo abasirikare bikekwa ko ari aba leta babiri barashe umuturage wari wahunze imirwano, bamushinja ko ashobora kuba akorana na M23. Ubundi mu by'ukuri kugeza ubu ngubu umwe kuri hano Mugunga abaturage ko mbona bareka n'unkurikije amafoto umaze kumpa biri kugenda gute, urambwira uti bari gushaka nabo kwihimura ku ngabo, barashaka ko batangira nabo kurajya bihanira ingabo, urambwira uti ibi byawo mu mujyi wa Goma bo babiboneye igisubizo batangiye kugura intwaro. Reka uduhe situasiri Mugunga muri iki gitondo bimeze bite? Ikintu nakubwiza ukuri, ikintu kiri hano muri Mugunga n'ubundi abaturage bakomeje kugaragara bafite igomwa hagati ibikorwa biri kuba ku ngabo za FRDC ndetse na M23. Ariko ikintu gitangaje hano muri iki gihugu ni uko hari abantu ubona bashyigikiye ingabo za M23 90%, ariko hakaba n'abandi 10 basa naho bashyizwemo ingengabitekerezo zitari nziza z'amacakubiri zagiye zikwirakwizwa n'abanyepolitike b'iki gihugu kubera gukorana n'imitwe yitwaje intwaro ikorera muri iki gihugu. Ariko ikintu nakubwira hano muri Mugunga abaturage n'ubundi bakomeje kugaragara yuko bafite ingingimira ndetse n'agahinda bitewe n'ibi bikorwa byinshi bikomeje kugaragara nk'aho ari ibikomeza gushakisha inzira yo kotsa umuriro abaturage baherereye muri iki gihugu cya Congo. Yego, nyemerera tujye ku byaraye bibereye mu bice bitandukanye mu nkambi zicumbikiye abanyekongo bimuwe n'umutekano muke. Unyemerere nsome iby'iyi nkuru. Ni impunzi z'abanyekongo zimaze igihe zicumbikiwe mu nkambi ya Kiziba iherereye mu karere ka Karongi. Ku munsi w'ejo zazindukiye mu myigaragambyo mu mahoro yamagana jenoside iri gukorerwa bagenzi babo basigaye mu gihugu bo mu bwoko bw'abatutsi, abanyamurenge ndetse n'abahema. Aba baturage b'abanyekongo bari bafite ibyapa bisaba ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'amahanga guhagarika iyo jenoside ikomeje gukorerwa bene wabo. Bimwe rero muri ibyo byapa byari byanditseho amagambo agira ati twamaganye leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, twamaganye Burundi, twamaganye Sadeke, twamaganye FDL. Umuyobozi w'inkambi ya Kiziba yitwa Nsengamungu Albert Modeste Methode yavuze ko bari kwamagana ubwicanyi buri gukorerwa abatutsi muri Kongo. Aho yagize ati iyo jenoside iri gukorwa na leta ya Kongo Kinshasa, bari kwica abatutsi bo muri Kivu y'Amajyaruguru bo muri Ituri
uyu munsi rero twamaganye cyane leta ya Kinshasa ikomeje kwica bene wacu natwe abacu tumaze imyaka myinshi mu buhungiro natwe ubwacu turababaye ni mugenzenge umungu yavuze ko ibihugu biri mu Burundi nibyo muri SADC aho kugira ngo bifashe Repubulika ya Demokarasi yo kuzana amahoro mu gihugu cyabo bari kuyifasha gukomeza kugira nabi abatutsi yagize ati amakuru yavuba turayahera ku bintu bimeze nabi n'uyu munsi n'ejo ubwicanyi burakomeje icyo dusaba amahanga ni ukutuvuganira bakagarura umutekano mwakara gace kandi abatutsi bagabwa uburenganzira ntibakomeze kwicwa ubundi mu by'ukuri bwana Karemba Aimable kugeza ubu ngubu urabona Kisekedi ari buze kumva abanyekongo bigaragara ko bababaye bamaze imyaka irenga 20 babayeho nabi kandi bavuga ko mu gihugu cyabo bari bafite imibereho ariko bakaba barayivukijwe na bagenzi babo ngewe bwana munyamakuru nshingiye kuri politike Kisekedi Tshilombo akomeje kugenda agenderaho bitewe nuko kenshi mu mbaraga ubona ari gukoresha ashingiye ku mitwe itwaje intwaro ikorera muri iki gihugu harimo FDLR yasize ikoze genocide mu Rwanda 1994 ni ukuvuga ngo aba banyepolitike b'iki gihugu nabo ubwabo ibintu bakoze byo kwishingikiriza kuri iyi mitwe itwaje intwaro yamaze kugaragara nkaho nayo yabonye ijambo nabo ubwabo bimaze kubacanga byababanye ibintu bikomeye cyane ni isosi ivangavanze nukuvuga ngo rero ibi bintu bakoze kwigobotora mu maboko y'iyi mitwe itwaje intwaro nabo biragaragara neza nkaho bamwe bari kubitekerezaho uburyo babikora kugira ngo ibintu byabo bikore ku murongo ariko bikagaruka bigasanga bamwe mu banyepolitike bakomeje gutsimbarara ku mahame y'amacakubiri muri iki gihugu bigatuma ijambo bano banyekongo bahungiye mu bihugu by'ibituranyi harimo n'igihugu cy'u Rwanda harimo n'ibindi bihugu bituranye n'iki gihugu cya Congo batabona uburenganzira bakwiriye ndetse nani ijambo bavuga ritapfa kugera ku ntsinzi cyangwa icyifuzo cyabo batagisubizwa bitewe n'uko banyemanye politike bafite amahame navuga atari meza ashingiye ku macakubiri ndetse no kwikunda cyane Yego ese ubundi bwana Karemba Aimable iyo SADC cyangwa se izi ngabo za MONUSCO ziri gukorana na bamwe mu bagize imitwe yitwaje intwaro ubundi ubona mu by'ukuri ari ibintu baba babashe gutekerezaho cyangwa bagwishwa mu mutego na n'ingabo za Kisekedi ndavuga FARDC ugasanga nabo baguye mu byo batazi ubundi bakorana n'izi ngabo n'iyi mitwe yitwaje intwaro babizi ko ari imitwe yitwaje intwaro koko ikintu cyabaye Kisekedi yagize gutya aganiriza abantu bamwe mu basirikare ba SADC cyangwa se bamwe mu bihugu byoherezesha abantu basirikare bari mu bibumbi muri SADC ababwira yuko bamwe mu bahoze ari imitwe yitwaje intwaro yabashyize hamwe mu ngabo kugira ngo nabo babone ubuzima kuko ubuzima bari babayeho bwo mu ishyamba bwo kwirwa birukanga birukanganwa n'abasirikare b'iki gihugu bamwe bahirikwa bitewe n'ibikorwa byinshi bakoraga harimo n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ko acyari cyo gisubizo kizima kubabumbira hamwe mu ngabo za FARDC icyo rero gituma ahuma amaso bimwe mu bihugu byohereje abasirikare biri muri SADC kuza kurwanirira FARDC ngo ihangane n'umutwe wa M23 birabayobera cyane ni ukuvuga ngo bo baje bazi neza ngo ibintu Kisekedi yateguye biri ku murongo bitewe n'ibiganiro byinshi Kisekedi yagiye agirana nabo akababwira neza yuko ikimurembeje nta kindi ari umutwe M23 ibindi byose yabishyize ku murongo nta kindi kibitera
nicyo gituma Sadeke ikomeza kugaragara naho iri kugwa mu kagozi ko gufatanya n'abantu ubwabo batazi icyo barwanirira. Yego, kugeza ubu ngubu ukurikije wende ibyo Kisekedi amaze kubona nyuma yo kwanga kugana na M23, ubona hari isomo byamuhaye? Ndavuga kuba hari ibice M23 yagiye yigarurira, ubona ibingi bibishobora kumushyira ku gitutu akemera ibiganiro, bivuge mu magambo make uduhe igisubizo cyumvikana. Bwana munyamakuru, ikintu nakubwira nuko Kisekedi rwose ibi birashoboka cyane yuko kwemera ibiganiro hagati n'umutwa M23 igitutu umutwa M23 ndetse n'umuriro urimo umutwa M23 urimo urotsa ku ngabo za FARDC. Ibi birashoboka cyane yuko Kisekedi ashobora kwemera kumanika amaboko akemera yuko umutwa M23 bagirana ibiganiro mu rwego rwo kugira ngo umutekano ugaruke muri iki gihugu, kuko Kisekedi nawe biri kugaragara yuko ari kuhatakariza imbaraga nyinshi, haba ari mu basirikare ari gukoresha mu ntwaro agura buri munsi. Biri kugaragara mu mibare iri kugaragazwa yuko Kisekedi amaze kujya mu myenda myinshi, kandi iyi myenda nagiza ije gufasha abaturage ngo ibubakire amashuri cyangwa ibubakire ibitaro ndetse n'imihanda ibafasha gukora ibikorwa byabo bitandukanye. Ni ukuvuga ngo amafaranga yose ari gushora muri iyi ntambara nta kindi kiri kubitera, nta kindi kiri gutuma Kisekedi, biri kugaragara yuko ari kugenda agira intege nkeya. Ibi kandi izi ntege nkeya akomeza kugenda agaragaraho zishobora gutuma yemera kumanika amaboko kandi akemera kugirana ibiganiro n'uyu mutwe M23. Yego, Bwana Karemba Aimable, reka dusoreza ngaha, tugushimire cyane, ukomeze utubere imboni ugende twapudatinga ku makuru mashya araba agezweho. Yego, murakoze cyane Bwana Munyamakuru, kandi mukomeze kugira umunsi mwiza.